reka mbasuhuze mwe mwese muri mu bice bigize isi dutuye, mukaba mwumva neza ururimi rw'ikinyarwanda. Ndabizi mutangiye weekend, ariko weekend tugomba kuyinjiramo n'amakuru abayiriwe kuri iyi mihanda. Reka rero mbahe ikaze muri munsi twihuse cyane. Rero ku mugoroba twese twagiye kubona tubona ibi. Mulene will take the free kick. Good flight, good height. Falls nicely. And there it is! 1-0! Uganda snatched the lead! Ubwo ni ku bakunda umupira by'umwihariko ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Haruna agaragara avuga uko. The Rwanda captain, Haruna Niyonzima. Uyu munyamakuru Taifa avuga ngo irambabaje cyane. Irambabaje biteye ubwoba kuva natangira kureba Amavubi. Nibwo bwa mbere mbabaye. Nanjye mfashe icyemezo guhera uno munsi ndasezeye. Ntuzanga kukibuga. Uzongera kumbona kuri stade naje kureba Amavubi. Azamfunga. Kwisha maneno birarangiye. Kuva uwo bita Mashami akiri umutoza yungirijwe na Sostene Rumumba. Ndetse narekirasa. Murabe ko kwahe. Urasezeye. Ndagiye kwisha maneno. Uburigende. Ibyo byari nyuma y'agahinda yagize. Abandi bafana batandukanye mu bice bigize igihugu, umwe aravuga ngo Amavubi yaturaje nabi. Ibyo se si bisanzwe, hari igishyashya kirimo. Turababaye. Haruna kwe gusezera mu mupira kamanika godiyo kagera kagenda najaga kagenda mugunga keneye umwanya. Oya niba manuke na Mashami najya gutoza Rutsiro na kwe gutoza Amavubi. Nyuma yo kumva ibi Oswari darasubiza ngo Rutsiro sayira ziri kinkuba ntizamurangiza. Oya nagende, twe turababaye nk'abafana b'Amavubi guhera ku munota wa mbere kugeza ku munota wa 90 nta gitewe. Iwacu mu Rwanda ntabwo duterwa, twe turatera kubera iki? Komantere zikomeza kuba nyinshi ku mbuga nkoranyambaga. Bamwe mu bafana batangira kugarura amashusho y'umukuru w'igihugu yavuze mu myaka 10 ishize agira ati nzabaha na advice abanyarwanda umupira bazawuveho. Bajye bareba uwo abandi bakina gusa bo byarabananiye. I think bapfa abanyarwanda. Njye ndabibona nkabona the spirit. Buriya si ikintu cyose, the spirit behind it, the attitude, the winning spirit, the wanting. Ndabibona nkabibura gukina umukino cyangwa ikintu cyose kugira ngo utsinde, ntabwo ari ukujyamo gusuka. Ariko ndabibona behaviors z'ababaye. Naho David Bayingana we ati iyo abanyeshuri badatsinda urebera ikibazo ku barimu, imfashanyigisho ndetse na kondisiyo bigiramo. Niba byose byujuje ubuziranenge, ntabwo wavuga ko igihugu gifite abanyeshuri babaswa. Ruhago yacu ndetse n'abafana bakwiriye ibyiza birusha ibyo babona ubu. Nyuma yo kuvuga aya magambo, indi nkuru ijya hanze ivuga ngo umutoza wa ekipe ya Mari iri mu itsinda rimwe n'Amavubi ikaba iri no ku mwanya wa mbere witwa Mohamed Magasuba ahembwa amadolari 1,700,000 buri kwezi. None amaze amezi 20 atabona umushahara we, ariko ikipe ye ni iya mbere mu itsinda turimo n'amanota 7. Mwabyumvishe, uwo ikipe y'u Rwanda Amavubi we ariwe Mashami ngo ahembwa 5,000,000 by'amadolari, hari n'abavugaga ko ari make. Uyu mugiye kumva yitwa Scovia we yabigarutseho muri ubu buryo. Atwemere ko Mashami atari umuhanga nk'uko bamwe babivuga, ariko na Mico yavuye hano adatwaye igikombe cy'Afurika n'abandi babanje. Uwo yitwa Scovia uwo ntibuka watozaga Amavubi akava hano mumwirukanye ngo ni umuswa agahita atwara Togo mu gikombe cy'Afurika. I think ko ni kisi bagiyeyo Celestete cyangwa mu cy'Afurika. Buriya rero ntabwo amakipe ashobora gukomera cyangwa Celestete no mu sport utubwira bazagira ikinya upfura se ntacyo agira. Shampiyona yo mu Rwanda ntayibaho ngo banze gukinisha abanyamahanga. Bakwiye kuzana bari abakinnyi b'ibihangange bakajya birugwa bakinana n'aba abakinnyi banyu bakiga kujya muri competition zikomeye, hanyuma bahamagara ikipe y'igihugu bakabakura muri za kipe zikomeye zikina mu gihugu no hanze yacyo. Naho se ewe n'undi uzaza muzamwirukana n'undi. Icyiza ni uko bari bari mu kibuga Mashami atari bubabyara ngo tuvuge ngo yabyaye ibigwari. Izo ni commentaire
z'abafana batandukanye bagaruka kuri uyu mukino. Ngira ngo nari naraye mbibabwiye ngo ngendagaruka nkusanye dushya n'ibyagiye bikurikira uyu mukino. Hari n'abagaruye inkuru zanditswe mu myaka igiye itandukanye yashize, nk'iyi ifite umutwe ugira uti ikintu cyitwa Ferwafa kizatungana ryari. Depite Mukayuhi abaza ministri wacu. Hari indi nkuru yaje gusohoka ifite umutwe ugira uti ngo ministri wacu yahamije ko abanyarwanda batari ku rwego rwo gutoza Amavubi. Ubu se igisubizo kibi ni iki? Gusa icyo twababwira kuri ubu ngubu nubwo Amavubi yaraye atsinzwe na Uganda, ariko ntacyo nayo yatanze Uganda kugera I Kampala mu gihe yo yari ikiri I Kigali. Mu gihe The Ben yivanye mu marushanwa ya Afrima 2021, ubundi akanashimira abateguye iki gikorwa, ubundi agahita harira igihembo Medi akanamwambika ikamba, maze Kasuku wa Mipango akavuga ngo Banyarwanda baramwe ngo bari bakeneye final answer yanjye ivuga ko niba koko The Ben ariwe mwami w'iyi njyana yarandimbe nyarwanda cyangwa se w'uyu muziki w'abanyarwanda. Igisubizo mbabwiye ndagira ngo ngishimangire mbabwira ko The Ben ariwe number one, bitewe nuko The Ben nta ndirimba heruka hanze ahangaha, niba naheruka indirimbo vuba ahangaha iheruka mu kwezi kwa kabiri, ariko uyu musore baracyamuhamagara mu mafestival, bamuhamagara mu bitaramo bikomakomeye, baracyamukompara na Medi uhora ko indirimbo buri munsi. Toka kure mwabibwa toka yo rya tsinda twakunze cyane ariyo Sauti Sol. Inkuru yababaje benshi kuri iyi mihanda ryashyize hanze ivuga ko bamaze gutandukana, icyakora bavuga igihe bazongera gukora nk'itsinda. Ni mu itangazo bashyize hanze, aho muri iri tangazo bashyize hanze bavuze ko buri wese mu bagize iri tsinda azatangira gukora umuziki ku giti cye kuva mu kuboza uyu mwaka wa 2021. Ibi bikazakurikirwa no kongera guhuza imishinga mu gihe bazatangaza mbere yuko bongera kwihuza. Yo mbega gahinda. Kuri iyi mihanda kandi ariko tukerekeza ku muhanda wa YouTube E1, uramutse uvuze ko izi mpanga zatwitse cyangwa muri ya mvugo y'iyi minsi ntiwabubeshye. Ni gute rero ntaba mbeshye? Nubwo indimi z'amahanga zababereye imbogamizi nk'aha ngaha. J'habite à Kanombe, ou bien à Kimlong, ou bien à Nyamata. Tout ça c'est moi à la maison. Salut. Yewe naha. Tu es mon père, tu es mon mère. Ariko. Tu es mon père, tu es mon mère. Ariko. Tutibagiwe naha ngaha. Nimboko. Ugomba jamais. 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 Jamais à tout. Jamais à toi. Jamais à toi. Mwagiye kwiga? Ntabwo mbizi. Sinzi impamvu twanagiyeyo. Reka mbe ngarukirije aho ngaho. Yewe bamwe bagatangira no kubasamira hejuru batariko mwagiye mukoresha ururimi rw'ikinyarwanda ko ntacyo rutwayo kugira ngo murase imbogo z'abandi. Abandi nabo bakagira inama abaje babashinja ibi batariko ko buri wese yakora amakosa. Kuki tugira gusekana cyane cyane abanyarwanda? Nta nubwo mushobora kuza mukabakosora ariko mutabakomerekeje. Ibi ntabwo mbirambura cyane. Impamvu rero ibi mbigarutseho, hari imwe mu mpanga muri izo ebyiri Sandra na Sandrine widekaraye nk'uko Gyozo nubwo bitakunze yabigenjeje kwa Bruce Melody. Bruce Melody asuzuguye. Bruce yaragusuzuguye? Yago, iyo ntekereje ukuntu nakunze Bruce Melody. Pole sana. Yago, ni ukuri kw'Imana ishobora. Pole sana Gyo. Bruce Melody asuzugure koko. Bruce Melody, yago. Ariko mu gihe Karasira we
stress nifite zirahagije anabatazizi bazaperereze barebe ndi umuntu wuzuye stress kugira ngo rero umbwire buri gitondo buri nimugoroba warayi waramutse ndagukunda subira muvuge ngo ndagukunda ibyo bintu ntabwo genshobora kwishobora kabisa gusubiramo bikaba nk'isengesho no bwandi ndagukunda ngo yagongera ubivuge ibyo adashaka stress nkuko abyivuye Sandrine byamwanze munda arabanza musabira ibi ndakunda kabisa ari kumva umuntu uramukunze duherutse kujya mu bukwe duherutse kujya mu bukwe hari harimo umuririmbyi bita Cyusa Ibrahim donc Cyusa ndamukunda aririmba indirimbo akavuga ati kabisa ni wowe nta wundi ariko mu by'ukuri Cyusa ntacyo mfite na muhanga umwana w'umuntu imana yogine niza mumera kado arangije yagaramubaza ati uramukunda wumva yakubera nk'umugabo urongera hiki ari dekra oya Cyusa n'umwana mwiza n'umuntu mwiza cyane cyane giye turaganira angira n'inama n'umusore ndoki n'umujyanama wanjye ubuse none agukunze nubwo ari umujyanama akaba ati ngenda nange naragukunze narakwikundiye wa mbere umukunze bitwaye iki Impanga ngenzi iravuga ngo yago abakobwa bose barasambana ariko ngiye ngomba kujya kwa Cyusa ndi brave yago kana wahise bonaga ari so ehe nina una umbifurije kuzagira weekend nziza tuzongera dusubire mukomeze kandi muryoherwe n'ibiganiro bya Yago TV show tuba twabateguriye amazina yanjye ni Hirwa Redemptus.